Ibaye iki se kandi ko ngize hariya ku muhanda? Yagonze se? Ariko ubundi iyo mwifata mugaherezanya si imodoka, nta na perime y'Ubuganda agira. Mumu bana. Muba mutekereza, uzi ko duhuriye i Nyamirambo mvuye ku ishuri? Ariko se bro, aba DJ bo muri Kigali ko nta n'umwe ugitanga filimi zimeze neza, ubu tuzabigenza dute ko? Ubwo se urakiri guhirahira uta umwanya wawe ujya gushaka filime ku ba DJ koko? Mwese niyo nakora agasobanuye kameze neza. Ibyo byaroroshye. Fata telefone yawe ujye kuri Google, wandikemo watch.agasobanuye xyz. Singizi filime nziza, agasobanuye kameze neza. Koko mbwije ukuri. Bakujya dore umuntu, singizi filime nziza. Tugenda ahubwo, byarakemutse we. Byarakemutse. Aya masaha niyo abandi bagera ku ishuri. Nose wageraga mu gihe saa 6 z'ijoro. Ariko wa mwana we, ko mbona ugiye kunanira, uzi ko ari papa wari gusubiza gutya? Ibyo nabimenye ukimbyara. Uri Imana Yesu cyangwa Bikira Mariya se? Ariko nk'uyu mwana ngo nzakujyane iwawe nibyo bizagushimisha. Iwe aho ngaho gucika byoroshye nko gutera icumu mu ifu. Ahubwo iyo uvuga ngo uzanjyane Guantanamo. Ngo Rwatana aho ni hese kandi? Naho bafungira ibyihebe, inkozi z'ibibi n'abagambanyi. None wowe muri ibyo uri iki? Genda umwicanyi, ariko nsigaje kwica umuntu umwe ngahita mbivamo. Ye? Uwo ninde se? Ashobora kuba ari we, kuko nanjye ndashaka kujya ngenda nicaye muri iyo modoka. Ariko iki cyana bakirashe mu mutwe ra! None se kwicara mu modoka ya so ni ngombwa kumwica? Cyane rwose, uba ugomba kwivugana akajya ibwami ugasigara unyenyera imitungo yayo. Ahubwo wenda kukubona nk'umukandida w'ijuru. I don't want peace. Ariko abana b'iki I want problems always. amaboko mu mufuka ugakora. Iyo utabiza nakwereka aho isukari itandukana n'umunyu. None se abana b'iki gihe mwebwe murananirwa gukura amaboko mu mufuka mugakora, ahubwo mugatumbira ku mitungo y'ababyeyi. Yego nyine, baba barakoze twigaramenye. Mukore mwebwe mugire igihe mupfe muve ku isi, dusigarane imitungo yanyu. None se umwana witwaye neza ko ari uhabwa umugabane wa se, kuva gutanga umugabane ko ari uburenganzira bw'umuntu, ni ngombwa kugira ngo uvuge ngo urice umubyeyi? Ahubwo wenda kurahiye aho bucya buturuka, ninakwica ndakugira umusazi. Narakubyaye. Kuba warambyaye se byanditse? Narakurihira ishuri. Ibyo waramaze. Icyo ni cyo gihembo? Izo zari inshingano zawe, kumbyara, kundirira ishuri. None igisigaye ni ugukura akajya ibwami ku isi nanjye. Ariko abana b'iki gihe ye, turiyarambaza leta iraza kujya noneho umva ko yakuwe gukura imigabane ubu ngubu. Noneho igisigaye mwebwe ntimuzongera kujya murara mu mazu y'ababyeyi kubera ko mugambira kwica ababyeyi. Umva viye kabanyaringa, ubu ni imyaka 80 ugize upfuye wabiki? Nta kibazo, uzagende ku wa mbere, nanjye nzaza ku wa kabiri. Ariko wagabanyije ubundi bintu by'ubugoryi aho ngaho ugashyira ubwenge ku gihe. Sigara ureba iyi modoka, ngewe ngiye mu rugo, nikozeho mu rugo gakeya, ndaje. Hari ikibazo? Sigara ureba iyo modoka. Ntabwo. Ndaje, ariko ugabanye ibintu by'inuzi. I don't want peace. Kagende mayere nk'amahembe y'imbwa. Ntabwo bufite. Bimeze bite se? Ariko se nyacyo, ugira ubwenge cyangwa ntabwo ugira? Uhera uvuga ko nagira ubwenge, washanuka. Ishyano ni wowe ushyuha nk'akabindi gateretse ku mbabura, ugatungurwa no gutwara imodoka y'abandi wagati. Gatiti bute mituweli mu itanura, gatitiba nagutiza gatuturika nk'umutahira wataye mituweli mu ishyamba, wacanuka. Ishyano na bene wanyu runana bananiwe gucacyaruka, w'ikibumba wabumbye imbabura mu mashyi. Gase gusizi gasanze sezibera gusimbukane kanamugera gukubita umwuko wo mu matwi. Ubundi urambaza iki? Ngo ndakubaza icyo modoka wicayemo hari n'icyatanu wayitanzeho? Cyatanu cy'ikisasi yapa. Naho mwapa ucyugana nese kuvuga ko imodoka ari iya siko bivuga ko wayitwara nta byangombwa ufite? Ibyangombwa bihese birenze kuba nyizi? Ndavuga provisoire na perime. Reka sha, uzabaze, nta mupolisi uhagarika umwana w'umukire. Ubwo se yampera? Ngo nta mupolisi uhagarika umwana w'umukire? Umwana w'umukire se nta ambulance? Reka shaho, uzabaze nta mayibobirwa, mu minsi mike iyi modoka araba ari iyanjye. Urabinyuza muri iyo nzira y'intambara, ya demokarasi cyangwa iy'amajyambere? Y'ubwicanyi. Ubwo tuzicane mama, papa cyangwa njye? Ndica uwo nguwo uhereho rwose, wowe na nyoko naba mbahora iki se? N'ubundi muba mudafite n'urwara rwo kwishima ngo ndabica. None se kuki? Kagende bukwirireho, none uragira ngo njyane nawe w'umuntu upanga ibitekerezo byo kwicana? Hoya sha, ntabwo ndi bukore uyu munsi. Ntuzi ko n'Imana yongereze cy'imyaka 15? None so wangiriye neza gutya akandihira ishuri, we nabura n'iminsi 3 mwongeza koko? Ibyo birakureba, ahubwo reka mubwiye ko imodoka yiyijyana. Uzaba uwa mbere mu bo nzagonga sha. Kagongwe na bene wabo. Iki cyana kizaterwa mu karere ra. Amakuru, chéri? Chéri wande? Chéri wanjye. Ariko ubundi iyo wikora ukajyana imodoka y'umuntu, ubona ko nta kazi agira? Ako chéri, none se imodoka y'umugore siyo y'umugabo? Umva, ibyo nta n'ubwo nkeneye kubyumva mu matwi yanjye. Chéri, ariko imodoka ni iy'umuryango. Umva, imodoka nayiguze ayanjye, kandi nayiguze uri kurya neza. Ndetse twasezeranye ivangamutungo. Ivangamutungo? None? Ariko ubundi imodoka yanjye iri he? Imodoka nyishyize ku muhanda gatoya, ariko nagize akazi kenshi, chéri, nyumva rwose. Noneho akazi kawe gasigaye karuta akanjye. Mu minota 3 gusa unzaniye imodoka uyiparike hano. Chéri, reka nongere mbigusubiriremo: mu minota 3 imodoka yawe iraba igeze aha, ngiye kuyizana. Ikindi kibazo si ikindi. Ariko ndibaza, hagati yanyu habuzemo n'umwe ugira undi inama? Habaye iki se kandi? Iriya modoka mwarayiguze cyangwa mwarayitoye? Baye iki se kandi ko nyisize hariya ku muhanda? Yagonze se? Ariko ubundi iyo mwifata mugaherezanya se imodoka nta na permis y'Ubuganda agira, muba mutekereza? Uzi ko duhuriye i Nyamirambo mvuye ku ishuri? Ageze i Nyamirambo atese? Umva, uko igeze i Nyamirambo ntabwo njye bindeba. Ariko ubundi ari wowe n'umuhungu wawe, ufite ubwenge ninde? Icyo nshaka ni imodoka yanjye. Ufite ubwenge ni uwamubyaye. Nawe ni hafi ya ntabwo rwose. Ni gute urakurura umwana imodoka ya miliyoni 20 ngo akayijyana akayigendana? Ni uko utayiguze, ni agasuzuguro, ni iki? Nyashya se muhuriye? Duhuriye Kosimasi ari kumanuka mu marangi, ubu niho agiye kuzinywera. Umva, wakoresha compass direction, wajya kurogesha, wajya hehe, ntabwo uyo kuyereka aho umuhungu wawe ari. Kandi nugira umwaka ukayibona, ntuzongere no kuyikozaho imitwe y'intoki, même no kuyoza ntabwo uzaba ukibyemerera. Ariko chéri. Nawe tambuka ujye kunyereka aho wamubonye. Icyana. Urumva ngo karansifura undi mbwa se, cyangwa mbonyemo igare ugiye gute? Kabwagura inkari nako naba ngutu, ubundi kuki uri kungigira? Kabwirwa inkuru mbi yuko se afashwe asambana na Sara w'iburyasaza wasezeranye na se wowe w'umusare. Ngo w'umusare? Umusare nyine, wumvisha mvuze umushoferi se? Gasatwe n'isigarasira w'igisagara gusigasiza amasasu, usimbuke nk'umusaga wasereye ku musigi bakawutambika intiko yo mu bwonko, ngo ntushobora gutega ibyo bikoboko byawe kumva icyo nkubwira. Umva, homboka numve, dore ko havuze mama wambyaye. I don't want peace. I want problems always. Mu modoka tugende. Tugende se tujyayo? Oya, tugende wenge kugura akantu ariko. Karutse nyine akawe. Mbavaho shana, umunsi ndabagura bujumba. J. Bakobwa beza rero, ndababwiza ukuri ko mwese ngomba kubarongora ku isheni, buri umwe wese nkamuha inzu Gisenyi, Rusizi, Muhanga. Hano i Kigali ho ntabwo nahabatuza. Ni izawe se izo nzu cyangwa uzazikodesha? Oya, inzu ni izanjye. Papa afite ubwatsi bw'amafaranga, nanjye mfite andi. Okay, banza wumve amatsiko mfite rero. Ni ay'iki se? Iriya modoka ni iyawe cyangwa ni Iriya modoka ni yanjye se? Watwara imodoka itari iyawe muri iyi Kigali? Iriya modoka Njyewe ni iyawe. nabonye itaguze tu. Kubera iki? Anyway, simbizi, gusa nabonye atari iyawe. Bamwe ntimuhangayike ku kibazo Oya, cy'amafaranga. nubwo wanakiwe nta kibazo, Ese pfa uraduha twayigiriyemo uraduha se amafaranga? tukaryoshye. Basi uraduha amafaranga. Amafaranga ni ubwatsi, sibyo? Ahubwo se murafata iki? Murafata Ngenda nywa iki? acting wine. Ni wowe? Nze ndanywa konyaki. Oh my God. Ako mwanya. Oh no, sorry, ngiye bamenyesha mob. Wowe ase muri mwebwe ntawe ujya ushobora ikigage buriya? Ntabwo twe tunywa ikigage. None hano ko ari Ese umuntu- Kigali ni mu ah, ntara. sorry, umuntu ufite imodoka agura ikigage w'umukire? Wenda ariko ibyo Bigaragare ko uri umuturage. Oya. Oya, ariko nimba ugishaka bakiguhe wewe, ariko twebwe Twebwe ntabwo tuzi. Buriya nabazanye, nzi ko muri mumwe nk'agacyayi, abandi bakanywa igikoma. Mani, twe hano N'umutobe. Ah, sorry bro, watubwiye hano ngaha uri umukire, ufite amazu i Gisenyi. Nimba ufite amazu i Gisenyi, Mazu. ufite no kutubwira ngo Seriveri, seriveri! Wa seriveri, seriveri! Ariko mbona uza wisekera. Ibi ni ibyishimo twakiriza abakiriya. Kwisaba rero, mufite mwiki? Dufitemo ibintu byose, dufitemo inkoko, dufitemo inkwavu, amafi, ibintu byose. Icyo kunywa ni ikihe mufitemo? Byose turabifite, turabazana mukihitiramo. Ariko se buriya nta gikoma mugira mora? Cyangwa se turi ababyeyi bose. Mbese ubundi hano ni muri kantine cyangwa ni muri bare? Mumbarize imana. Konyagi murayifite? Ayo irahari. Harimo wapuse? Byose birahari. Okay, no, njyewe nzanira acting wine ikonje. No si ibiceri 500 dufite biragura ibyo bintu byose? Ibiceri 500? Se watubwiye ko ufite amafaranga menshi n'imodoka n'amazu, ubwo ibiceri 500 bije? None si izo senkisa nibwo bwatsi watubwiraga? Ubwatsi bw'amafaranga. Fata iyi senke uzane nk'icyo kunywa, izi ndase ndazigura ibyo byose kuko nzitana kwa mama. Twe turi abanyeshuri, ntabwo turi indaya. Ntabwo indangamirwa, sibyo bu? Bo wa sosi cyangwa ibyo barabi. Wese bosi, tukuzanira iki? Nzanira hamwe ikigage n'igikoma gikonje. Wapi, ibyo ngibyo ntabyo tugira hano. Njye mwene rivingi sinaremeye bake, zana icyo kunywa tumwe dusanyuke. Uri ufite ibyana uba ugomba kubinywesha, ukabirisha, ukabigeza mu buriri, ukabicucuma. Jesus Christ of Nazareth. Tunywemo, tunywemo. My God, yeah! Iyi bayita Esperanza Wine Group. Bayita umanyasha, ndashaka imodoka yanjye. Nzayiguhesha.